Turareba umuntu, bakunzi bayo, bati turareba umuntu uri buze gukuka mbere. Ubwo byanga bikunze ndi kubona ari Davina. Iyo turi mu marushanwa. Turareba ukuka mbere aratugura icyo kunywesha. Byose bishyizeho byose. Bifite Byose. ubutamu. Njyewe kugira ngo mbivemo ndapfiramo. Umva, inzara yari inyishe neza Nanjye neza. yari Yamaze iminsi 2 ntarya. Umuntu uzi watetse gutya ahantu tuhamamariza bajya bajya ku Akazu gatoya niko karya ubwatsi kuko wa Ushatse mugani. kuvuga iki? Ah, puresi aravota. Hanagura iki kintu kiri aho. Ndi kuvotagora bwori uri gukandagira amatafari. Imana muraducura. Baguca. Noneho ndebera uriya. Izi ntoryi muri kuzipfusha Nta ubusa. ntoki, nta ntoki ifite eshanu. Wajya uri ukundi. Izi nyama. Eh? Kose iki ngiki koko, iki ngiki cyo turakagwa midari wanyuzewe. Bwabaye inda nini. Iri shyoro ryawe ry'ineza. Inda nini yishe nyirayo. Arancungiye guhaguruka abateye mugeri intebe mbanikiye hasi. Mwese n'uyu. Uyu yagize ute? Yagize ute? Mbese yagize ute? Yagize ute? Yagize ute? Nyine yagize ute? Reka nyisubiremo, reka nyisubiremo, reka nyisubiremo, reka nyisubiremo, reka nyisubiremo, reka nyisubiremo, reka nyisubiremo. Mbese umva mubwire, umva mubwire, kutambajije, kutakimbajije ngo nyigusubize. Basi ninjye mujyaje mu gihugu. Umva nkubwire, we wabyishyuzana n'igihembo. Mutamubona ari muto ngo mumumenye. Wojya iki se? Umutwe waratekereza. Reka ni tete vide. Umva. Korobye n'itoro. Silobasi dutuze. Urayaduhereza. Nabajije ngo igiti kirimo inyoni 100. Urumva neza? Mbese njye yabimbajije, mbese njye yambajije, mbese njye yambajije, Yewe wabivuze mbese bwa mbere. njye yambajije. Musubize 99. Oya, uburetse, uburetse, uburetse. Nijye wagitsinze. Nijye wagitsinze. Ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Ntabwo mbyemera. Mureke, ah, mureke, mureke, ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Wumva, bongere bakubaze. Ese wavuyemo? Wowe wavuye mu nzira. Va mu nzira atambuka ugenda. Nategereje ko hari umuntu wakikura naheba. Urahaza se ko Wakiririye ko mbizi kurya cyane. Ewe we. Bakunzi, noneho nimurebe. David, amanika amaboko, vuga ko unaniwe. Sha kuva ndavuga nanjye sha umva. Oya, icara, ba wicaye. Umukobwa inyama ari kuyiraha nk'ikiyo ni neza neza rimwe. We bakuzanye ngaha kubara abantu bari kurya inyama. Kireke kingome. We kurya mu kanya kireke n'inzara. Ndakubutse. Ubundi wamaye kuri uwo mutobe. Sha ntacyo, reka nkuremo isahani yirire na. We ntabwo nakarabye, we barancura none. Biraryoshye. Aka kitwa kanyamabanga. Oya ni agakazabintu. Agaka? Agakazabintu. Amakuru. Nze nkuremo mbereke sha. Ese we, pilawu sha. Twabigenza Ya rero. Ajya ndahitamba. Kano gashyushya abagore se ko. Bakunzi, Bismillah. akunzi bayoboye TV, muri kubona ko nyine akunzi bayoboye TV. Umva munyegereza ariko. Uretse. Kano gashyushya abagore se. Ese kuri Nakuze kubikurura. mwana. Gashyushya abagore. Hana we. Seruse ntago rutetse. Noneho umuntu watetse bino biryo rero. Iyi ni inyama se ni igikira? Ni inyama. Uzi ko ari inyama we. Warya gahoro ubundi wawe. None reka mbabwire. Uri kurya gahoro ubwo ngubwo. Mwana yanjye. Abantu no kuri yubahe TV. Hindura gutya mani. Gutya. Aha ngaha niho hari isosi hari. Nayo. Ako umururumba wuhe? Umururumba wawe. Wagira ngo ntabwo uri buhage we. Njyewe se? Ntabwo nyarya ariko. Uti Ndi kubatera inkuba kugira Niyo ngo mpamvu bishire. iteka ryose haguye kameramani uri inyuma ya kamera. Uyu munsi ntabwo nakozeyo dare kare. Ko wariye gakeya. Karabyo gacya we nta muntu ufite. Wese nta uri muntu ugira. kuducura rega. Ariko zamu nawe uri kurya cyane. Ese murebe no muri kamera bababona. Muri kamera. Urusenda rundiye Hari muri kamera nyaba. se? Urusenda ko rundiye muri nyababyeyi. Urabyara se wowe? Uyu yitwa Kabashengure. Kabati. Utanzi ninde se? Yitwa Kabashengure. Abatikura. Wari ubizi? Abashengure. Nimushyire mu rusenda noneho nsabaswere neza. Yesu we. Hari ibyo bintu bitangiye kumukora. Mwana watse gushira njye nawe ngira urusenda mwana. Urusenda kandi rwinshi muri gushyiramo we. Aho yangira urusenda ngiye. Mani njye urusenda ruranyije. Mwasizemo rwinshi. Noneho abantu b'icangugu bagira umururumba. Turareba umuntu, bakunzi babi bati turareba umuntu uri buze gukuka mbere. Ubwo byanga bikunze ndi kubona ari Davina. Niyo turi mu marushanwa. Turareba ukuka mbere aratugura icyo kunywesha. Byose ubishyizeho byose. Bifite ubutamu. Njyewe kugira ngo mbivemo ndapfiramo. Umva inzara yari inyishe neza neza. Yamaze iminsi 2 ntarya. Umuntu uzi watetse gutya ahantu tuhamamariza bajya bajya ku Akazu gatoya niko karya ubwatsi bwo kwa Ushatse mugani. kuvuga iki? Ah, puresi aravota. Anaguritse ikintu kiri aho. Ndi kuvotagora bwori uri gukandagira amatafari. Imana muraducura. Baguca Noneho ndebera uriya we. Izo ntoryi muri kuzipfusha Nose ubusa. nta ntoki mfite 5. Wajya uri ukundi. Izi nyama kose iki koko iki ngiki cyo yapfura akagwa midari wanuzewe. Ndabera inda nini. Iri shyoro ryawe ry'ineza. Inda nini yishe nyirayo. Arancungiye guhaguruka abateye mugeri intebe mbanikiye hasi. Nari. Ntabwo tureka nkubwire. Tubwizanye ukuri. Aya marushanwa tujye tuyakora. Hasi. Umva buri munsi ahubwo. Sha murimo muraducura mu kurya cyane. Bari gucura gute ahubwo nugize hino. Mwegeze rekura se nyine. Oya muri ryo gacarika ibiryo biriho. None geza hino bana geza hino. Turashyiraho n'ibindi purebureka. Mani. Birahari. Rwari imbere ya mbese. Uze bre wari imbere yawe. Nyamara uyu muntu ni igisambo. Ari kuvana ukuboko akakugeza hano. Tega imishonga. Mwana wasizeho mwana wasizeho. Wafashe imbere yawe. Ariko ipirawu z'i Kigali. Inyama muzimazeho. Inzara yarinyishe. Ariko uno mukobwa ntabwo yaherukaga kurya. Reba igihe ari Erere. ari Ni gutsemera. umwataka rero ni umushi. Uyu ni umushi. We dore igisimba hano do. Hano do Oya, hano man. igisimba. Oya, Dore man. igisimba mani. Basi turabazi we. Reka akavuyo kawe man. Ushaka upfe. Nushaka upfe. Abashi turabazi. Ushaka Abagome. Mani ugenda nabibarekera ariko ntabwo. ngo turekere. Inda nini yakubikwemerera wowe. Kunsinika mwana wambabariye. Ese wariye neza. Urabona kureba uriya mukobwa, reba uriya mukobwa uzi ko atari no ntabwo ari guhetse inyama ari kubimiriraho. Ntabwo kiriya shyoro yo iri muri. Umukobwa ni uwahe? Ubu ni umushishamu reka ryuze umuntu afite iboko. Ni umushikazi. Umva se mbabwire mva mbabwire akantu sibyo? Oya pure ntiwongere Nyine gukura. kamabwire akantu mwana. Ntiwongere Mumbabariye gukura. basi. Dusenge Ntiwongere gukura aha. Dusenge dutangire kurya. Musenge. Nawe. Nyumvira ni ukuri kw'Imana. Dusenge dutangire kurya. Nawe aritatuye noneho ndapfuye. Rwisengesho riragera Imana he? yishe inzara y'umwana. Nawe. Wabimazeho. Ngo uri kwiyambura imyenda. Niba ari ibyo. Niba ari ibyo nanjye ndaje. Yubahwe kize. Kino kinyamasa n'inzoka wari wakibonye. N'abakobwa bikuremo turebe. Yes. Bikuye. Umuntu uraza aragenda Mwe hariya. mwaryanye umururumba. Erega ni ingegera Ndebera mama. nk'uyu. Bambwiye nka kugashina. Siko ari ubwa mbere narya ibiryo biryoshye gutya. Munywe amazi. Mba nta mazi ari kunywa. Munywe ku mazi. Manuze hano nkwereke. Nta gikosi kiri. Ni igikomba. Ariko za fata zo ziri. Ndemwe mwa Icyo bita fire. Kaninywere sha. Nari nzi ko Davina arahaga mbere ariko ndabona ari umuntu urahaga nyuma. Davina araje Aya ngaya iyi bayita ji. Iyi ni ji. Ndashaka gusigara kuri iyi parato ndi njyenyine. Ariko njye ndi kurya gace niyo Ji y'umweru sibaha ariko ntukatubeshye. Yenda. Wahereye. Iyo ndirimbo se yo noneho. Hirya wahereye. kuyogoya nawe. Uwo muntu nawe nta disipurine agira. Ntabwo azi ko turi ku meza. Uyu bumwihoreye shyira hariya. Ku meza. Ikibazo dore noneho ni umunyamahanga. Napfuye noneho. Nabyiwe. Cyakora umuntu uri kutubona kuri kamera zacu babwire ko amarushanwa Mashyireho icyo gisosi umuntu washarakanire wene Bose bashyize ibindi biryo mwana. Kuko mbajye nibwo ntangiye. Washyize yindi sosi. Agasosi kashizemo. Njye nibwo ntangiye kurya. Njyewe ntabwo nta nubwo ndanakoramo. Akareka mbagire inama mwaretse tugasenga. Ntabwo ngo dusenge murabyange. Mureke dusenge Imana tubanze turye. Musenge muhanze muri cyangwa muhanze murye musenge nyine. Uno mukobwa inyama ari kuyiraha nk'iki yo ni neza neza. Rimwe. Bakuzanye ngaha kubara abantu bari kurya inyama. Kireke kingumi. Bari kurya mu kanya kereka n'inzara. Ndakuhutse. Ubundi wamaye kuri uwo mutobe. Ahantu waduhaye tukimwera. Kambabwire, sinkubeshye. Bari kugushuka urasanga birangiye. Oya, ntacyo biri, Imana yatanze ibiryo. Ah, ni uko wumvisha aho ugejeje. Noheli twayitangiye ubu ngubu. Mbega bamaze mbabwire ko muri kurya gutya mu mibyizi, muri Noheli muzaba muri kurya gutya. Azaba ari show. Faya faya. Tuzajya twarahaze. Biranizeza, biranizeza. Genda byo kuryama hano. Erega wahereye kare, igihe wahereye ufota. Ariko reka ufota mbabwire ukuri. utaruhuka. Kure tubwizanye ukuri, Prince. Rebera uyu. Reka umuntu butoya ntabwo aka bujya kajama buvuga buri kurya. Reba aka kajama kari guhumeka kigorora ngo ihi. Mu kanya karabinyamo. Kari kuniha. Shaka ibyo bintu utangiye. Kari kuniha mani. Ariko mbabona, reba ibiro afite, reba n'igihe yahereye, warekera. Ko nategereje ko hari umuntu wikura nkaheba. Yego. Ese wavuyemo? Niyo wavuye mu nzira. Va mu nzira, atambuka ugenda. Nategereje ko hari umuntu wakikura naheba. Urahaza se ko? Wakiririye ko mbizi kurya cyane, ewe we. Bakunze noneho nimurebe David amanika amaboko, vuga ko naniwe. Cya kumva ndavuga nanjye cya umva. Oya, icara, ba wicaye, turi mu kiganiro. Cyari uri kujya hehe? Maninywere rata mukobwa. Nanjye mumpe. Nategereje ko mwikura. Shanjye ndemeye. Njyewe nta n'ikintu Nawe kiragera ntihongere mu nda. gukoramo. Nta kintu kiragera mu nda njyewe. Mpaye. Nibwo gitangira. Ubwo ngitangira. Sinakubwiye Turareba. ko abashikazi bamera. Aha. Niwe. Noneho akiri kurya indugu. Do. Ni ugufotagura ta mana yanjye nahaze. Dore indi nyama. Mba wazi uzi ko utarekera. Abantu bahagaze bongera gukoramo Ndagenda umwana. ngo rekura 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 we. Urajyana hehe? Wariye nuta. Umva we, iyo parite ya ruguru ntiyongere gukoramo. Nuse wariye nuta. Twona turya uburyo biryoshye bino biryo. Hasi niyo hazi. Nahaze nabona ubwo ngiye kurya n'ubundi. Mani rero. Bisubizemo ariko. Mani reka umuntu yirire. Umwana wagire ku busambo. Twagabanyije inda Ahubwo n'inari. igihe mwahereye ntabwo mwe muri Njyewe aha. sinabwiye ko aribwo ngitangira. Mani murekeraho, mani Mureke murekeraho. mombe. Mureke puresi aba ari urya n'urya mukobwa. Kubera iki se? Kubera ari abanyacyangugu. Oya. Ngitangira kurya ariko. Oya, mani bari n'abanyacyangugu. Twaba ari ugutwira. Birabareba. Oya, bari n'abanyacyangugu. Mwana ari kureba. Ntabwo babitwara. Ni abanyacyangugu. Njyewe ndashonje ariko. Mureke runo rubanza Ndashonje ariko. mureke Ntabwo twumvikane. mubitwara. Mureke Kuvuga twumvikane. turabisangira paka Okay, bishize. mubisangire ariko mutuze. Ariko njyewe ndashonje. Prince. Ibintu byanjye ariko ibintu byanjye mani. Mani, ntabwo ari byo. Kuki bari kurwanira mu biryo? Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Niba ufite Ntabwo ari byo. Mani njyewe mundekere ibiryo, njyewe mundekere ibiryo njyewe. muri ibisambo. Mana yo kwizera. Mbega, ariko umuntu washaka aba bagore shajya akora. Bazabarira mu ndebera ndebera. Prince wagisambo. Mbega ibisambo. Rekura nawe zana zino. Akira pure, akira n'utundi. Zana sha mwana wanjye. Muhereze byose arya. Yo mana yo kwizera. Mwabuze ibiryo, singiye ibiryo, mwabuze ibiryo. Turabiguhariye biryo. Mwabuze ibiryo. Irya turebe kubyibuha, dore n'ibindi. N'iminsi irahambira. Akira. Mureke tuganire, mureke tuganire, tugane ku misozi. Tuganire kandi baducuza, turaganira. Ariko bari wagato. Hanyuma turi kumwe n'andi, turi kumwe n'andi ko tubonye urya Twatsindiye igikombe, man. Tubwizanye, wenda wowe nimbe nawe uri munini, turi kumwe n'andi. Njyewe Bwira abantu. biransa. Ibwira abantu hano. Ya amazina ni yayandi, Nyirarukundo Vestina. Nyirarukundo Vestine. Yego. Hano hari amazina ari hano, muraza guseka mupfe. Ariko mani Prince araducuza. Bacuze nk'imana. Prince araducuze, ntabwo twahaze. Umukobwa Iyi ni yivuga, inda nini, wamaze mani, kwivuga, iyi ni inda nini. nawe ivuga. Nitwa Kabashengure. Nawe utabizi. Abashengure. Kabashengure. Agakise. Kanaguguture ahubwo imutanga. Agace nyine. Kabaguture none. Kakumanike no mu giti. Ngaho rero, oya mbare mbwire, ubyaye umwana wamwita Kabashengure? Mu izina rya Yesu, abashengure. Kuva kare. Kabashengure. Komeza gutsinda. Oya, wowe witwa Izina nde? risobanuye iki? Ni amazina yanjye. Nanjye natsinzwe, bose bikuye. Uwase David. Basigaye ku meza. Hanyuma y'amarushanwa yo kurya umuceri n'inyama, urayafata uyabonye. Byari neza ase we. Murekera murekera. Ni umukobwa w'urwego. Barekeraho. Turi mu kiganiro, murekeraho nyine, murekeraho tuganire. Mwana wasizeho mwana. Mu bijyane tuganire. Waturekeye Mu ibiryo bijyane mwana. tuganire. Kari gushenguranya Hanyuma mugane. rero, munyumve neza ngaho, munyumve neza, munyumve neza ngaho, ni munyumve, sorry, aya, mureke tuganire, turi kumwe n'andi rata mwataka. Ndi kumwe na Giporezo. Ni igiporezo ntabwo akubeshya, ni igiporezo rwose, ntabwo akubeshya. Hanyuma tubwizanye ukuri, warya ibiro bingahe by'umuceri? Wenda nubwo ndibyo n'ahantu bikugejeje, warya ibiro bingahe by'umuceri? Ni muri buturi. Oya, tuganira mureka. Wakutse wakutse, jya wemera kabagutu kabashengura. Kamushenguye ahubwo ari we. Oya, kigushengurira. Baducuzeraga bariya. Hanyuma tuganire, munyemere tuganire, ngaho nimunyemere tuganire. Muri kumwe na Sam rero ni Iwacu TV. Muri kubona ko yari amarushanwa adasanzwe yo kwirira umuceri twiganirira. Reka tubanze tuganire, tugeze Ariko ku nta witwa nubwo baganira. Mama Giporezo. Reka tuganire n'uriya mutipe wo hepfo, nawe ndabona adahumeka, arahumekera mu kwaha. Turi kumwe nande? Ngo sinkubeshye, nta mukobwa muri aba ngana natereta. Ugereranyije se ni kubera iki utatereta? Man, bararya ukajya ase wasize uwo mwana. Eh? Tubuzi ko baryagira ngo bicariye umwobo. Hanyuma wowe uri gukora iki? Yewe, Wowe uri gukora iki? Njye naje kubafasha kubimara. Ariko ibaze kugira ngo umuntu w'umuhungu abakobwa bamusige ku isahani. Byose si byo Ari nyine. gukomba, ni ukuri. Uri no gukomba. Uri gukomba. Reka mwere n'umutobe, mwana wanjye. Araturika, ndakubwiye, natinera hariya ugana. Imana ya umva, hari ijambo muri bibiliya ngo inywere wirire, kuko Imana amaze kwemera imirimo Niko yawe. bimeze. None n'Imana yemeye imirimo, mwagira ngo areke. Ubundi iyo Ku muri buryo yarya agaturika. muri bamusakuza n'inzara mfite, ubundi mwamwibaza. Ariko wabuze ibyo kurya. Murimo murasakuza. Wabuze ibyo kurya. Ntabwo yahaze, ntabwo yahaze, ni ukuri. Hanyuma arata akabaka. Nahaze se, nanariye. Hanyuma akabagutura. Sisanze mubimaze. Kabaguture, ni iki kintu wabwira uyu munsi wa none, ukuntu uko urya, umugabo wabasha kukwipevera n'ukuntu urya, ubona yagushobora? Tubwizanye Ntabwo ukuri. yanshobora, singiye kukubeshya. Ubwo bizagenda Ibiro bite? 5 by'umuceri nkurira rimwe. Ibiro bingahe? 5. Uwo muntu wawe ushaka Nabimara. Wamushaka uwo muntu. Aha, reka gatoya. Nyirarurove, nyirarukundo, warya ibiro bingahe? Njyewe njye ntabwo njyana ingeso wabonye se ko byananiye. Nyine ugerageje Ndabizi kurya ko duke. nshonje, ariko Ngerageje kurya dukeya, byibura ni nk'ibiro 5 by'umuceri. Inyama ibiro bingahe? Ibiro 2. Inyama ibiro 2. Ariko habuze umuntu wahaguruka ngo adukarabye we. Umva we ko wadukarabije. Oya, bureka ibyo gukaraba, mwebwe Mubanze tubanze reka tuganire. abantu bakore. Hanyuma arata tubwizanye ukuri. Inda nini. Davina, Ndebe. bureka, gabanya umunwa. Davina, Ngoma, kabashenga umunwa wawe niwe wadukarabije. uzagutanga imbere. We tubwire, warya ibiro bingahe by'umuceri? Mana yanjye, nyine wabonye ukuntu Ariko nzi wabonye- kurya, ibiro 15. Iyo akazu gatoya. Neza, tubwizanye ukuri. Iyo ku munzani wagiye upima ibiro bingahe? Nk'ubu maze kurya, ubu niyongereyeho nka 5. Utarize? Ntari byagabanuka. Ahubwo se ufite bingahe? Nyine ufite bingahe? Ubu mfite nka 60. Uratubeshya. Mama Gipore, tubwizanye ukuri. Urawe ni inzovu. Mama Giporezo, Mama Giporezo, Giporezo. warya ibiro bingahe by'umuceri? Iyo mumbwira ngo narya ibiro bingahe n'inzara mfite yonyine byonyine. Hanyuma nubwo nyine ugerageje. Mfite inzara, mfite inzara. None ahangaha wenda n'utu tuntu ndiye gutya, none ahangaha ibiro 8 babunzaniye n'ibiro 3 by'inyama. Ahubwo se burabyo Hanyuma byaguhaza? zagize fiyanse gusohokana, byibuze yakugurira icyo kunywa, utubyeri tungana. Hagize Ni ugira ute? ugutanga ibifite Gusohokana byose. yenda nko mu Ubundi kabari. njye nywa ikesi ya Amstel. Turashize none. Ngaha nawe nyumvira abakobwa b'iki gihe, ubu se washaka? Hanyuma gira ikintu ubwira abantu Aba ngaba se? cyangwa abakunzi bacu badukurikiranye. Ndabakunda. Nzi guhinga, wangira umugore. Uko Uzi mpinga guhinga? ni nako nzi no kurya. Cyakoze akira. Wahinga ahantu hangana iki? Uko biri. Njye nshobora guhinga ahantu ha hegitari nka Oya, ntubeshye, gitari se uri Njye imashini? nshobora guhinga guhera mu gitondo nkajya nimugoroba. Nose ubwo Ubwo ngubwo ni ngasanga hegitari. icyungu cy'umuceri kiri Iki? hariya, isafuriya iwacu. Ngo ni icyungu. Igihugu cy'umuceri. Cyangwa ni icyungu? Aha ubwo icyungo ushatse kuvuga ni mu kihe kirimi cy'igishi? Igihugu ni igishi. Ni igishi. Icyungu. Icyungo. Hanyuma indimu z'icyangugu ni zingahe? Ni umunyacyangwa. Indimu zi Niyo mpamvu ari Niyo mpamvu cyane barya wicarana ku- umwe. Twagira ngo afite Ariko ibyumba. rero oya, ariko Yemeye nabo mba negeranye nawe rwose. Wagira ngo hari undi muntu yari ari guhereza. Mama Giporoso, Oya. tubwire. Ubu ni babiri Mama barimo. Gipore, tubwize ukuri, indimu zi ni zingahe z'icyangugu? Hari igishi. Ni ingungu n'ibindi. Tubwire izo ushobora kubuza. Ngo ni ingungu n'ibishi. Nose ndashaka ko nkubwira igishi. Icyangugu ubundi hakora igikongomani, hakora igishi. Kongole. Igishi ni abashi, abashikazi, hagakora Kiswahili. Unatoka Kongole. Kupenda sana, kupenda chakula, chakula. Chakula cha mzuri sana. Ngaho igishi cyo kurya, igishi kurya igishi bavuga gute? Kugira ute? Kurya. Ni ukurya icyungo se si ubyumva? Oya rata, bavuga gute? Oya, mumveho, mumveho. Nyine muganire. Aha, Davina, kurya mu Cyongereza Igishi babyita ni gute? isafuriya. Babyita kurya. Babyita Food mélange, mélange. Kurya bavuga aha niho twarebera abantu bize. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Hanyuma ndashaka kumenya, kabaguture kabashego, mu Cyongereza kurya babyita ngo iki? Babyita kurya nyine. Kuzi n'icyongereza. Navuze ibyanjye. Kandi Hanyuma umuntu Mu Cyongereza? None ibiryo babyita ngo iki mu Cyongereza? Ijambo uzi mu Cyongereza ni irihe? Ni "I love you." I miss you. Ni "I love you so much." Ese bababwire, noneho hari I love you umukongomani so much. Reka bakubita akantu kakabayeho se. Mva Prince, bari umukongomani waje i Kigali, noneho ahura n'indangamirwa. Bavuze indaya ariko. Ahura n'indangamirwa, noneho Ngenda shonje. aramubwira ati: "Sex how much?" Urumva, imibonano nangahe? Sex how much? Sex how much? 100 ni biki? 100. Noneho aramubwira ati: "100." Bajyiwe, bamare kugera iwe, bajya mu cyumba, bakora Yamuhaye ibyo bakora. Yamuhaye 1K. Ama 1K, 1000 gusa. Ubwo yari ashatse kumubwira 10, abura ukuntu abivuga. Ntiwabwiye 10K. Iyo avuga mu Kinyarwanda se ari kubiki? Tubwizanye ukuri, 5K nangahe? Ntabwo mbizi. Ubu se wari ibiryo by'iki kwe? Oya, Nariye se, 5K nariye. nangahe? Umuntu ari kumva Tubwire, ko turi byahiye. kuganira. 5K nangahe? Subiza, subiza. Uyu yarize. 5K nangahe? Narize, ntabwo nigize niga. Mama Kirabo, ikibazo kiragira kiti: mu giti cy'umwembe Turashize harimo none. inyoni 100. Urumva, harimo inyoni zingahe? 100. Harimo inyoni 100. Harimo inyoni 100, bagakubitamo umujugujugu, hagapfamo inyoni imwe, haba hasigaye inyoni zingahe? Abasigaye inyoni 90. Mu giti Ako, cy'umwembe washyizeho harimo igihembo. inyoni Washyizeho 100. igihembo. Jyewe umuntu ugikora ndahita muremera, ndahita mukandira Oya. akanyenyeri. Kavuge. Kangahe, kangahe? Kavuge. Jewe Kavuge. Message. Oya, kavuge. Nta Nta icyo muha. message, kavuge. Igihembo si Turi kiba kuri kamera, kinini. kavuge. Igihembo cyose cyitwa igihembo. Kavuge. Mama Giporezi, ikibazo kiragira kiti: Kavuge mu giti we. cy'umwembe, uri kumva neza, harimo inyoni 100, bakubisemo ibuye, bica inyoni imwe, hasigayemo inyoni zingahe? Hari nk'inyoni 100. Ye, bicamo Bakubisemo. inyoni imwe, hasigayemo inyoni zingahe? Niko ikibazo kigira. Tugende. Hasigayemo inyoni Umva mirongo nkubwire. 99. Ariko ni Uretse Umva nkubwire. Uretse Davina, ikibazo kiragira kiti: Asohoye amafaranga. Ni ibibazo bibiri byonyine mbabaza, uyikukana ndahita amuhemba. Do ni ukuri kw'Imana, ndamuhemba. Ikibazo kiragira kiti: mu giti cy'amacunga harimo inyoni 100, bishemo inyoni, mwasigayemo zingahe? Zari zingahe? 100. Kandi aba ari amafaranga wowe yamenye kare. Bishemo 99. Hasigaye imwe. Bayishe. Okay, ndabivuze nabi, reka Wabivuze subiremo. nabi. Ndakabisubiremo. Inyoni 100 mu giti, bakubisemo umujugujugu, bica inyoni imwe, Imwe. hasigayemo inyoni zingahe? Hasigayemo zingahe? Dore Nta imibare. n'imwe. Mbese inyoni 100 yazishe? Wowe, tubwizanye ukuri. Mureka gato, tubwizanye. Reka nanjye nkubaze, ariko kuki umbaza njyenyine? Banza usubize icyo kibazo. Oya, Nanjye reka nkubaze. Igisubizo nyiri ikibazo. Reka igisubizo kiboneke. Yego. Reka igisubizo kiboneke. Kabashengure, inyoni ni 100 mu giti, bishemo inyoni, mwarimo zingahe? Ubwo hasigayemo zingahe? Urakoze. 99. Mbese njye sinagikoze. Urakoze aha. Ariko nanjye naje. Ikibazo cya kabiri noneho nkahita memba. Yego. Ubwo ndahita babwira uwatsinze. Icya kabiri kiragira kiti: umubyeyi utwite agiye i Kanombe ku kibuga cy'indege, akajya mu ndege, akagenda, yagera ku mupaka, ari mu kirere hagati y'umupaka w'u Rwanda na Uganda, uruhinja rukavuka, urwo mwana ni uwe? Eh? Uwo mwana ni uwe? Subiramo twumve. Ndasubiramo. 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 Babita ngo menye n'ibi. Wabyaye. Yego. Okay, ikibazo kiragira kiti: Byumve neza. Wowe Mama Kirabo, Yego. Kurugutura uvuye hano amatwi. ugiye ku kibuga cy'indege. Eh. Ugeze ku kibuga cy'indege, ujya mu ndege, Yego. wurira indege mu kirere. Ugeze mu kirere ku mupaka w'u Rwanda na Uganda, mo hagati y'umupaka, urabyaye, urumva, cyangwa se inkoko ituraze agashwi k'umwana wawe. Simbyara. Iyo nkoko niyo mu kihe gihugu, cyangwa uwo mwana ni uwo mu kihe gihugu? Uri hagati y'u Rwanda n'Ubuganda. Mo hagati. Aba ari umunyarwanda. Umwana ni uwo ku mupaka. No ku mupaka, umupaka w'igihugu cyitwa umupaka kibaho. Abakiri mu Rwanda, kuko ntabwo nyine abari hagati na hagati. Urakoze. Wowe abari he? Abari mu Rwanda. Ni mu Rwanda, ni uwahewe uyu? Noneho avuga ngo mu Ngo mu Rwanda. Kabashengure kiravuga giti ikibazo: iyi nkoko cyangwa uyu mubyeyi ubyaye umwana akabyara hagati y'umupaka w'u Rwanda na Uganda cyangwa se na Tanzania, uyu mwana ni uwande? Ni uwo mu kihe gihugu? Ariko reka mbabaze. Muri Tanzania. Umva mbi. Aya, Niba ikintu kikunaniye wagira ko wagira Bavuze ariko muri tubwiza Tanzania. Reka mama Gipore, tubwize ukuri: uyu mukobwa umuhaye amanota, yabonaga amanota angahe mu ishuri, turetse kubeshya? Ni zeru. 3. Urayiha, reka tuyaguhe. Ni zeru. Baramubwira ngo ni umupaka wa Kongo n'u Rwanda, akavuga Tanzania. Aha, Ni zeru. ehe, Ni zeru. Mwatsinzwe. Twatsinzwe. Ntabwo njye natsinzwe, ntabwo urugero uramonda. Njye ntagisubije ariko. Ah, ah. Uramonda sinonga. Uretse. Ntabwo nari natsinzwe. Subizanye. Yagerageza. Akagerageza. Subiramo ikibazo cyawe. Kiragira kiti: umubyeyi Ubundi ubwo uri mu uri kizamini kumva cya neza, leta bavuga ngo mwongere mubaze. aratwite, agiye i Kanombe mu kibuga cy'indege, aruriye, ageze hagati y'umupaka w'u Rwanda na Uganda, abyayemo umwana akirimo hagati mu kirere. Uyu mwana ni uw'ikihe gihugu? Ni uwo mu Rwanda. Ushingiye ku ki? Ni uwo mu Kuko? kirere. Turashize. Oya, ntabwo ari byo. Okay. David nawe mu Press ni kirere. uwahe? Wambwiye igihembo kirahari. Kirahari. Kiri hehe? Kirahari. Kimpereza hano. Oya, wowe banza uvuge. Hey! Oya, Uyu ni mwana ni uwahe? Ni uwo mu kirere. Uyu Ubwo urumva mwana aracyari hejuru. Reka asubiremo. Subiramo neza. Umwana ugiye mu kibuga mu ndege, ugeze muri Kongo, Igisenyi, Goma, mo hagati ku mupaka w'u Rwanda na Kongo, uyu mwana umubyeyi ubyaye mu kirere, uyu mwana ni uwahe? Umwana ni uw'iki gihugu. Uw'ikihe gihugu? Igihugu cy'u Rwanda. Yego ra. Nanjye nicyo nakoze. Ii, N'icya mbere nari twagikoze. nagikoze, n'icya mbere nari nagikoze, urayamba. Oya, wowe Cyambere wagiye. Arayamba. None se Muri tutagikoze? comment aba bantu tubwizanye Urayaba. bene se kuri kamera, bagitsinze ni cyari batsinzwe, urakoze. Batsinzwe bate se? Gute se? Oya, ntabwo twatsinzwe. Twabyemera. Abo igihembo twese. Reka asobanure, reka asobanure. Ni igihembo Abantu cyacu. twese, abantu bose bangahe? Igihembo cyacu. Twatsinzwe, ntabwo bishoboka. Twese ntabwo twese twari tubizi. Navuze njye ni uwo Oya. mu kirere. Umunyamahanga wa hese yagezeyo. Umva babwira. Oya, ntabwo yagezeyo. Ntabwo yagezeyo. Tubyemera. Ntabwo yagezeyo. Ntabwo azagerayo. Ni hagati. Ntabwo azagerayo. Uretse nubwo reka dutuze. Ntabwo yagezeyo. Ehe. Kandi ataragerayo. Yego ra. Yaturutsemo. Yigwa nyine. Ngo mu gihugu Ni umunyarwanda. Yaturutse. Nawe mwicare, icara. Nibyo, ntabwo ari byo. Nibyo. Ariko Oya, ntabwo twatsinzwe. Si wabyaye, warabyaye. Yego. Utwite Kirabo, ugeze hagati y'umupaka mo hano ndani, aha ni mu Rwanda, aha ni mu Uganda. Uyu mwana avukiyemo hano, uyu mwana Uyu mwana ni umunyarwanda, ni umunyarwandakazi. Ni umunyarwanda. Kubera ko ni hagati nyine. Nibyo, ni hagati no hagati, ntabwo No muri nambutse. comment abantu batubwire. Oya, babivuge. Uyu mwana avukiye mu Rwanda. Ni mu Rwanda, umubyeyi we ni umunyarwanda. Ehehe. Ni umunyarwanda. Wabuze icyo uhemba, wabuze icyo uhemba, wabuze ibyo uhemba. Urayaduhereza ariko umva, mama Kira, fata iyo telefone, fata iyo telefone, fata iyo telefone mwana, fata iyi telefone ba, fata iyo telefone mwana, iyo telefone yifata. Reka mbabwire umuntu ushobora guhembwa hano. Ariko Reka kubera iki? mutangaze. Ha, Sibyo? mutangaza kubera iki? Turashingira Ariko mushingira ku ki? igihembo cya mbere, ikibazo cya mbere tunashyire ku cya kabiri. Uwa mbere nubwo yaba yatsinze ashobora kuba aruta bose kuko batsinzwe. Kuko Gute se? yavuze icya mbere, nabajije ibibazo bingahe? Bibiri, sibyo? Mutuze, ntimugire ishyari. Umuntu watsinze mwese Urayaduha. mwese ni uyu. Uyu yagize ute? Yagize ute se? Nasi yagize ute? Yagize ute? Yagize ute? Nyine yagize ute? Reka musubiremo, reka musubiremo, reka musubiremo, reka musubiremo, reka musubiremo, reka musubiremo, reka musubiremo. Mbese umva mubwire, kutambajije. Utakimbajije ngo nyigusubize. Umva we wabyishyuzana n'igihembo. Mutamubona ari muto ngo mumumenye. Woya iki se? Reka ni tete vide. Umva Arakorobye n'itoroshi. Dutuze. urayaduhereza. Nabajije ngo igiti kirimo inyoni 100. Urumva neza. Mwese njye yabimbajije. Mwese njye yambajije. Mwese njye yambajije. Wabivuze bwa mbere. Njye yambajije. Oya uburetse. Nijye wagitsinze. Nijye wagitsinze. Ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Ntabwo mbyemera. Mureke. Mureke ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Umva, mu gihe Bongere bakubaze. Wagitsinze. Mureke bamubaze. Umva. Reka mvuge nyine, mureke mvuge. Ongera ikimubaze. Ongera ikimubaze. Ntabwo tubyemeye. Kuko ikibazo cyabazaga. Igiti kimwe. Bwira uyu nguyu akigusubize. Nawe uhita usubiza. Agisubize David. Asubize. Kubera icyo ari bukubwira ngo agisubize. Mureke Oya agisubize. mbwira nanjye nyisubize. Okay, Samuel, umva sa umva nkubwire ukiri aho ngaho. Ongera ubaze bundi bushyashya icyo kibazo. Ongera nongere atangire ku murongo. Niyongere ikibazo. Oya, niyongere ikibazo. Dore gutya. Niyongere ikibazo, ongera ikibazo. Hera aha ngaho ongera ikibazo. Nongere atangire. Ongera ikibazo. kugira batangane. Oya, ongera ikibazo bundi bushyashya nyine. Nta kibazo bundi bushyashya nyine. Nta kibazo. Yagusubije ko ari inyoni imwe. Oya, umva nkubwire ongera ikibazo. Umva nyine. Nyine umva nkubwire. Ongera ubaze bundi bushyashya. Ureka ongera ubaze bundi bushyashya. Buri muntu afite ikibazo, buri muntu afite igisubizo. Siko bimeze. Niyongere abaze bundi bushya. Ye, hera aha ngaha ukomeze. Niwe uraza kubona igisubizo. Okay, ceceka. Hera aho ngaho, hera aho ngaho. Ari ishyari. Twatuje. Ikibazo Wowe cyabazaga. uravuga ngo umwana ngo avukiye ngo avukiye. Ntabwo ari icyo ngicyo, ntabwo ari icyo. Agiye guhera mu giti. Agiye guhera mu giti. Ishyari mugabanye. Uretse tuze. Hera aho ngaho. Reka nyine. Ikibazo cyavugaga ngo We wabyishe azanamo, Igiti cy'umwembe. yabyishe azanamo ibihembo. kirimo inyoni 100. Bakubisemo ibuye cyo mujugujugu. Muri kubyumva? imwe. Ndabaza ngo hasigamo inyoni zinga. Abamwe ngo 99. Abandi ati Ni Imwe. imwe. igisubizo rero ni 0. None ninde wagikoze? Ninde wagikoze? Nyine, Ninde wagikoze? nyine Davini. Inyoni zagurutse bakubise imwe ziragurutse zagurutse ni zeru. Ninde wasubije icyo kibazo? Ninjye wasubije zeru. Ninjye oya oya oya. Oya, mbabwire. Oya, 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 oya. Mbabwire. Ndabyibutsa ni mama Oya, giporezo. ntabwo. Oya, ubure telefone. Oya wavuze 99 wowe. Oya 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 mama giporezo ni wabikoze. Umva, Umva noneho ikiganiro Yahisemo. turagitangiza. Umva mbabwire. Turatangira buri munsi. Nidusanga uyu mukobwa yavuze 0. Umuntu uri butsindwe hano muri mwe. Ari amatanga 5 nanjye ndatanga 5. Subiza kamera inyuma. Ureka barasubiza inyuma ikiganiro. Turamura tushake Ikibazo ni kimwe. Tugiye ko mutambajije. Davini yakoze ibibazo bibiri. Yewe, hari ubwo ugeze mbaza. None se reka mbabaze. Oya. Icyo Umwana ngicyo avukira kimbaza. mu kirere, ikirere kiradutse. Ntabwo ari ikintu cyo ari kuvuga. Ntabwo nabyemera. Ngaho garuka kuri icyo Reka cya kabiri. bagaruke ku cya kabiri. Mwese icya mbere ni wagitsinze. Uyu icya kabiri rero. Icya kabiri mwahiye. Oya, arabizi. Impamvu bahiye ni igice. Reka muceceke muceceke. Impamvu bahiye wowe Ebeneze wacyumvise. Uyu mwana avukiye mu mupaka wa Uganda n'u Rwanda ari mu kirere. Uyu mwana igihugu kimufite uburenganzira ni ikihe? Nta na kimwe, bose ni uw'igihugu. Ni uwo muri icyo gihugu. Ariko be nyumvira we, nyumvira. Uzabaze we. None se ushatse kuvuga iki? Nyine mva nkubwire. Ngo umwana ngo avukiye ngo hagati na hagati, ngo uko ngo yabifite uburenganzira ngo u Rwanda rufite uburenganzira. Babishatse bagabana. Babishatse gute se bagabana? Gute bagabana? Bagabana ibiki se? Bagabana iki se? Reka nanjye ndabishyigikiye. Bamugabanya gute? Ni hagati, tekereza. Ehe. Uhagaze hagati mu mupaka. Eh. Uri kumva? Eh. Hagati mu mupaka. Noneho umupolisi yemerewe guhagarara hano kuri aka kantu. Umwe mu Rwanda hano, umwana arimo hagati. Bamutanyura. Utarebye ko Bose Oya. bamufiteho uruhare. Uruhe se ruhe? Wamutanga wavuga ngo ugenda, wavuga ngo ugenda. Namugumana. None se nyine. uruhare n'umwe igihugu kimufite. Namugumana. Yego. Yego. None se None Butekerwa n'abandi. Buterwa nande se? None nande ninde? Ufiteho uburenganzira. Ehe. Buri wese amufite, nanjye nabivuze ariko. Ngwanyumvira ngo yabivuze. Buri gihugu kimufiteho uburenganzira, bamugabana bashatse. Bamugabana gute se? Umwana baramugabana? Nyine nibyo dushatse kuvuga. Oya. Nibyo dushatse kuvuga. Oya, ibyo ngibyo ntabwo ari byo, ntabwo ibyo ngibyo bibiri. Igipande kimwe cyari Mama Dipora. Oh, Mama Dipora. Oya, ntabwo Muri Bibiliya twakumvikana. harimo abagore babiri bateruye umwana. Umwana. Umva, harimo abagore babiri Mama Kira, bateruye umwana. Ibiryo turiye ni ukuri byo bisa binshiramo ibyo twariye byose. Ntusi uyu nguyu mwana waduhamagaye ngo tuvugishe ntiturye. Uretse bamushehewe, buretse umva rata tubwizanye ukuri, sibyo? Uyu mwana muzi, umwana muri Bibiliya, abagore babiri bapfuye. Umwami Dawidi yaravuze ngo uyu mwana niba uvuga ko ari uwawe, undi akavuga ko ari uwe, wumve ko bihuye na cya kibazo. Yego. Aha. None se reka nkubaze. Uwo mwana bakoze Reka nkubaze. Baravuze ngo Samu, icyuma tumukate Samu, mukanga. umva, Samu, reka nkubaze. Samu, reka nkubaze. Oya, nanjye reka mubaze. Reka nanjye mubaze, reka nanjye mubaze. Reka nanjye mubaze, uri Uriya kumva? mugore wazanye icyuma washatse ko bica uriya mwana. Ntabwo yamukundaga. Uri kumva? Ni nawe umwana ni we. Oya, mvugira ngo amina noneho. Imbabazi arangije aravuga ngo aho kugira ngo mumwice mumuhereze. None se kumva mani? None se Samu, ndacyakubaza. Reka nkubaze. Oya, Oya, ntabwo twabyemera, ntabwo bikunda. Umva, ntabwo njya kubaza, nanjye ntabwo tubirangiza. Uri kumva? Ntabwo bikunda, oya rwose, oya, ntabwo bishoboka. Reka nkubwire, ntitugiye kumera nk'uriya mugore washatse kwica uriya mwana. Aho kugira ngo uyu mwana abure igihembo, muhereze. Abantu bemera ko memba. None se njyewe Muhembe. mfite ikibazo. Mujye muba Impamvu mama Giporezo byemeye ni uko baraturanye, Baraturanye, he. baranabana, niyo makuru ufite ko babana. Ntabwo biri bukunda, biri bubyemere. Reka, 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 kubera iki? Ntabwo bireba. Nzaguhembera, bihorere. Noneho dusoza ikiganiro gutya. Muhembere. Ntabwo bishoboka. Oya, ntabwo twabyemeye, ntabwo twabyemeye, oya, ntabwo bishoboka, oya. Bakunzi ba Ibohe TV, ni agashya noneho mbuze Kugeza umuntu mbaza n'ikibazo. Yambuze umuntu memba. Kugeza mbaza. Ntabwo tubishaka kumuhembera kuri kamera. Nshaka kumwemba. Oya, ntabwo mbishaka njyewe. Muhembe. Ntabyo nshaka. Uramuhemba iki se yakoze? Oya, shayiri. Uraduhamagaye, uraduhamagaye. Mama Giporezo tukajya mu nama. Oya, nuko mubana abagabo murabana, murabana, murabana. Ntabwo wamuhemba.